banyarwandakazi ni bamwe mu inshuti z'u rwanda baje kubasuhuza amazina yanjye nitwa jean bosco ngarama wabateguriye iki kiganiro ikiganiro twise kwibuka abacu vangura muragikurikiranira rero kuri radiyo televiziyo tuvasa ijwi ry'umuryango ibuka bose rengera bose nkuko rero nawe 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 hari amatariki yateganijwe abantu bishyira hamwe mbese ndavuga nko mu gihugu cy'u rwanda bafata itariki ya karindwi akaba aribo bajya kubunamira abazize jenoside aribyo bita gutangiza ikinoma hari rero n'abandi bafashe ubundi buryo cyangwa se izindi nzira zo kugira ngo bajye bunamira ababo bazize ubwicanyi ariko babihindurira ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane mbere y'uko rero dutangira ikiganiro cyacu banyarwanda banyarwandakazi inshuti z'u rwanda kimwe n'abandi bose bumva ikinyarwanda bazashobora gukurikirana iki kiganiro cyacu kinyura kuri radiyo tuvasa nagiraga ngo mbere y'ibyo byose abanyarwanda twahuye n'akaga gakomeye twarapfushije utarapfushije yagizweho ingaruka za jenoside yakorewe abanyarwanda mbere y'uko rero dutangira kino kiganiro mu bwiyoroshye bwacu nk'abanyarwanda barangwa n'umutima wa gipfura cyangwa n'umutima wa kinyamwuwe nagiraga ngo tubanze twunamire abacu bose bazize jenoside kimwe n'ubundi bwicanyi yaba abahutu yaba abatwa yaba abatutsi kuko bose ni abanyarwanda kandi turabakunda tukaba tugomba kandi no kunamira abavandimwe bacu imiryango yacu abazize igikorwa cy’iterabwoba cyo guhanura bahanukiye mu ndege hanwe ku itariki esheshatu z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na mirongo cyenda na kane ikaza gukurikirwa n'amarororerwa akazi yasize ahekuye igihugu cyacu tugakomeza kandi tunamira abacubikiwe haba mu rwanda haba ndavuga mu rwanda guhera mu matariki ya mbere z'ukwa cumi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo cyenda ndavuga muri zone zaberagamo intambara yabyo za byumba abacubikiwe za kibeho abandi bicu biciwe mu majyaruguru y'igihugu tugakomeza ndetse twambukiranya imipaka twunamira abacu baguye mu bihugu by'abaturanyi ndavuga muri congo ndetse n'abandi bakomeje kwicwa kugeza kuri uyu munsi wa none no kuburirwa irengero rengero abo bose rero turabasabira kuri rugira turabasabira ku mpana kugira ngo baruhukire mu mahoro kandi bazatubere intumwa nziza nk'uko na yo kubivuga rero uyu munsi wa none kuri uyu mugoroba nateguye ko twaganira ku bijyanye no kwibuka nari maze kubivuga mu gutangira ikiganiro e, tumenyereye yuko mu rwanda tariki ya karindwi za buri kwezi kwa kane hatangizwa e, gahunda y'icyunamo kijya kimara iminsi bagiye babihindura buno asigaeungisigaye birangira ku itariki n'eshatu hariko mbere yagiye byamaraga amezi atatu ndetse n'igihe baga bavuga ko ari iminsi ijana hagati aho rero ni byiza ko abantu bibuka ababo bagahabwa umwanya wo kwibuka ndavuga mu rwanda iyo bibuka havugwa jenoside yakorewe abatutsi itangizwa nyine kuri iyo tariki zirindwi ni byiza ko abantu bibuka ababo kandi twese turabishyigikiye mu by'ukuri jenoside yakorewe abatutsi ni igikorwa kigayitse cyabaye mu gihugu cyacu cy'u rwanda buri wese yakwamagana hari abajya babivuga ukwabo ariko ababivuga ukwabo sinabivuga ko ari uburenganzira bwabo ariko mu rundi ruhande ari uburenganzira bwabo twebwe cyangwa se ngewe ku giti cyanjye nemera ko mu by'ukuri abantu bakoze jenoside bakica abatutsi babaziza uko bavutse babaziza uko baremwe kandi nta wasabye imana kumurema uko ari ari igikorwa kigayitse gikwiye kwamaganwa kandi nge nkaba nanashyigikira yuko ubutabera bugomba gukurikirana abo bose bagize uruhare muri icyo gikorwa cy'ubwicanyi kugeza baburanishijwe bakaryozwa ibyo bakoze byumvikanire neza rero yuko iyo mvuze ngo ubutabera ngewe mbavuze ubutabera butabugamye ntabwo mvuga cyangwa se nusubira kuri bwa butabera bacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi bahawe mu rwanda bwanyujijwe mu kintu cyiswe gacaca wenda tuzashaka n'undi mwanya tuganire ku bijyanye na gacaca njyewe ndavuga ubutabera mbese butabogamye iyo mvuga ubutabera butabogamye ni ukuvuga yuko hagomba kujyaho uburyo ni uburyo bwo gucira imanza abantu ariko bikozwe n'ubucamanza bwigenga aho urega aherezwa ahabwa ububasha cyangwa se uburenganzira bwo gutanga ikirego cye nta nkomyi nta nta mupaka uwiregura nawe agatanga ukwiregura kwe hashingiwe ku mategeko ndetse hashingiwe no ku bimenyetso icyo gihe hakaza bucamanza bujya hagati nk'umusifuzi butabogamye aribwo buza gukemura ikibazo bushingiye ku bimenyetso no ku byo bwashyikijweho ku barega n'abarego ibyo rero ntabwo ari byo byabaye mu gihugu cyacu kuko inkiko gacaca zabayeho turi mu rwanda izabayeho twarabibonye wenda ku bijyanye n'imikorere y'inkiko gacaca turi gutegura ibiganiro mu minsi ita tuzabiganiraho navugaga ku itariki ya karindwi ku bijyanye na leta ya kigali ku itariki ya gatandatu nayo rero hari abantu baje kwishyira hamwe basanga mu by'ukuri ko kuvuga ko gutangiza ikirunamo cyangwa kwibuka abapfuye bigomba gutangira ku itariki ya karindwi baje gusanga iyo tariki bayinenga basanga harimo kwirengagiza amateka no kujijisha abenegihugu. abo rero babibonye ukundi nanjye ndimo nibwo rero hashyizweho gahunda yo kugira ngo abantu bose kugira ngo bibuke ababo bose kwibuka ababo bose nta vangura ribayeho ku itariki ya karindwi mu mbabare nze bisubiramo gatoya ku itariki ya karindwi ibuka abatutsi gusa bajejeje jenoside abandi rero babibona ukundi ndimo babonye ko cyangwa twabonye ko itariki ya gatandatu ariyo tariki ibereye kuko niho mu rwanda habaye ibintu bidasanzwe ku isi aho indege yari itwawe umukuru w'igihugu yari umwe mu bakuru b'ibihugu babiri yahanuwe ibyo bikaba ndetse ari byo byabaye nk'imbarutso yo kugira ngo ubwicanyi bukwire mu gihugu cyose kuri iyo tariki rero muri uyu mwaka wa w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri abantu benshi ndavuga abakorera mu mashyaka ya politiki ari hanze y'igihugu no mu miryango itegamiye kuri leta babarizwa hanze y'igihugu cy'u rwanda bishyize hamwe abenshi bajya kunamira ababo ndetse batangiza bamwe na bamwe bagenda batangiza uwo munsi bagufata nk'umunsi wo gutangiza icyunamo cyo kwibuka abantu bose bapfuye nta vangura ririmo abo rero bavuga bavuga abahutu bavuga abatutsi naboro bapfuye muri mirongo cyenda na kane hakavugwamo n'abahutu bapfuye muri icyo gihe ndetse n'abandi bakomeje gupfa n'abandi batutsi bakomeje gupfa mu mpande zose kugeza kuri uyu munsi wa none igishya rero cyabonetse mu gutangiza icyunamo cyangwa mu kunamira abantu ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane muri uyu mwaka igishya cyabonetsemo ni uko ubu nyuma y'imyaka makumyabiri n'umunani irangiye fpr ku butegetsi bw'u rwanda bayoboje iyoboje abantu iyo uyoboye abantu ubufundinabuhoro ni ho ubona yuko mu by'ukuri ibintu byose byahindutse byafashe indi sura ubu rero abantu bari baratinye imyaka myinshi kugaragaza akababaro kabo kuko hari abantu biciwe ababo abazwi ndetse n'abatazwi n'abatazagira bavuga ariko n'ubu haracyari abataratangira kuvuga ariko ndatekereza yuko uko imyaka igenda izamu yiyongera niko ukuri kugenda kujya ahagaragara mbereye rero nko kuri uyu muhango wabaye ku itariki esheshatu nari mbivuze ko henshi bawizihije igishyashya cyagaragayemo ni uko abana imfubyi za perezida wuvenali habyarimana imfubyi zabo bari kumwe mu ndege bashoboye kugaragara bajya hamwe n'abandi kwifatanya mu kunamira ababyeyi n'imiryango yabo ndetse abantu benshi babafashe mu mugongo abantu bakunda mbese ukwishyira ukizana cyangwa se abantu babazwa n'umusonga n'umusongawundi nanjye ndimo bishimiye cyane icyo gikorwa kandi mu by'ukuri buri wese ntawe utakishimira abo bana rero cyangwa izo mfubyi bashoboye nabo kugaragaza amarangamutima bavuga akari kuba ari ku mutima bavuga ububabare bahuye nabwo bwo kubura ababyeyi babo n'imiryango yabo abenshi tubafata mu mugongo kandi nkaba nifuza ko n'abandi uretse abo ngabo nabo bazakomerezaho hari nka bamwe bari kumwe mu ndege abarundi nabo bakwiye gutera indi ntambwe ariko ndavuga ababatumira ubutaha na bakazagaragara muri icyo gikorwa mu by'ukuri kugira ngo abantu ntibazicwe n'agahinda kubera ikibazo cya politiki mbi yo mu gihugu cyacu uyu munsi wa none rero turimo twishimira iby'uko abantu bose bashoboye kuza kuri uwo munsi kunamira ababo nta vangura ribayeho kuko mbyibutse neza kuri uwo munsi abahutu abatutsi bose bari bahuriye ku mashene atandukanye kugira ngo bajye kunamira babo ibyo byakurikiwe rero nuko ku masheni menshi ya youtube muri kino gihe usanga yzaranzwe cyangwa se ari ibiganiro byo kugira ngo abantu batange ubuhamya ku byababayeho cyangwa ku byabaye ku miryango yose yaba bahutu yaba batutsi ndavuga ku byabaye mu rwanda ku byabaye muri kongo ndetse n'ahandi n'ahandi hashoboka ibyo rero nk'uko tubizi iyo umuntu aheranwe n'agahinda gashobora kumwica ariko kajya kadukwegera na za na byabirwara abaganga bajya batubwira bituruka ku gahinda cyane cyane harimo izi ngizi bita siteresi kuba rero abantu babonye umwanya wo kugira ngo nabo bo bajye ahagaragara bavuge agahinda kabo mu by'ukuri nta utabyishimira kandi nabo ku mitima yabo bataha bakeye kuri ako gahinda bamaranye imyaka makumyabiri n'umunani uyu munsi rero wa none turiho twishimira ibi ibingibi nk'uko natangiye mbivuga umuryango ibuka bose rengera bose mbereye umunyamuryango umaze imyaka cumi n'umunani wigisha kandi ushishikariza abanyarwanda kugira ngo umunyarwanda wese agire ahabwa uburenganzira bwo kugira ngo ashobore kunamirabe abe ahabwa uburenganzira bwo kugira ngo aririrabe mbese haveho n'uko abantu bashobora gushyingura ababo nta vangura ribayeho ibyo rero byabaye intambwe ndende byabaye urugamba rutoroshye kuko mu ntangiriro uwo muryango mbere umunyamuryango ibuka bose rengera bose leta y'u rwanda cyangwa se leta ya fpr yatangiye ivuga ko ngo ari abanegasiyonisite ngo barwanya mbese ari abanegasiyonisite ngo barwanya bafite ngo ingengabitekerezo ya jenoside kandi ibyo ntabwo ari byo nyuma rero y'imyaka cumi n'umunani irangiye turabonahoko hamaze guterwa intambwe ndende ukurikije amakuru dufite n'ibyo tubona ndavuga ngo mu mikorere y'amashyaka cyangwa y'amashyirahamwe ategamiye kuri leta urugero rero natanga rwose ishingiye kuri iyo mbuto yeze kuri icyo gikorwa cyiza cyatangiye nayibuka bose rengera bose nyuma y'imyaka cumi n'umunani ubona ko mu nka guverinoma y'u rwanda ikorera mu buhungiro iyobowe na padiri nayimana tomasi bakoze igikorwa cyo kwibuka ni igikorwa cyiza nabashimira rwose kandi bibuka bose nta vangura ribayeho nta bimenyetso bindi ntibubitangire uwabikenera yajya kubireba kuri yutube yabo yabibona kandi ni igikorwa cyiza tubashimira rwose cyane hari kandi na ishyaka ishakwe hari ishyaka fda hari noneho aho ndavuga ko ayo mashyaka yo ishakwe na fda bemeje yuko mu rwanda bemera ko habayeho jenoside yakorewe abatutsi ariko banemeje ko mu rwanda habayeho jenoside yakorewe abahutu ishyaka ishakwe ryo rikaba ryararengejeho n'umwihariko ku bijyanabikuze kera mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu mu itangazo bashyize ahagaragara bo banagaragaje ubwicanyi bwabaye mu rwanda bagenda bashyiraho n'amazina yababukoze ubushize na nahoze ndeba ibiganiro bakoze bagaragaza amazina y'abantu 11 n'umwe nu b'abayobozi bakuru mu ngabo z'igihugu mu ngabo za FPL inkotanye iyo nayo rero mu by'ukuri hakaba ari intambwe nziza yo gushyira ukuri ahagaragara kuko ikintu tumenye ikintu dukeneye abanyarwanda dukeneye kuko ukuririniko kuzatuganisha kubwiyungenyabwo abanyarwanda bakubaka igihugu cyiza gitemo amata n'ubuki ibi rero nyuma y'iyi miryango maze kuvuga nyuma y'amashyaka abiri maze kuvuga haje kwiyongeraho irindi huriro ndavuga ihuriro bita arabibi cyangwa abubatsi b'amateme iri huriro naryo ryaje gutera intambwe rigizwe n'amashyaka n'imiryango ya sosiyete sivire bose hamwe ni organization zigeze kuri mirongo itatu n'esheshatu cyangwa mirongo itatu n'ebyiri niba nibuka neza aba nabo baje gutera intambwe nabo baza gusanga ko koko mu rwanda ibyahabaye ari agahumera munwa kandi ko amoko yose yababaye basanga ko basanga kandi banemeza ko hayabayeho jenoside yakorewe abahutu bashingiye ku bimenyetso byinshi bagaragaje kimwe n'uko tubivuga muri ibuka bose icyo rero nk'uko nawe rimaze kubivuga ni inkuru nziza ku banyarwanda ni inkuru nziza ku bantu bari barapfukiranwe kugira ngo nabo bashobore kubona ijambo bashobore kwivugira cyangwa se bashobore kugaragaza akababaro kabo iyo tuvuga rero kwibuka hari amajambo abiri akunze guteza ibibazo hari ukwibuka no kunama mu rwanda akenshi bakora icyo bita icyunamo ni igihe bafata itariki n'igihe bizarangirira noneho kwibuka byose n'ubundi turabifatikanya hamwe ni ukwibuka nyine abacu bazize ayo marorerwa ariko kwibuka cyangwa kunamira abacu tubishyize mu buzima busanzwe mu by'ukuri usanga ni ukuzirikana abacu bapfuye kureba urwo bazize kubasabira ku manana kandi no gutekereza uburyo ibyo bintu cyangwa iryo shyano ritazongera kubaho nguko uko twagombye gutekereza n'intebo nguko twagombye kwibuka mu mitima yacu nkuko nari muze kubivuga rero turavuga ngo tugateganya n'uburyo bitazongera kubaho kutazongera kubaho bivuga iki kutazongera kubaho Banyarwanda banyarwandakazi ni uko iyo habayeho igikorwa nka kiriya hagomba kubaho n'ubutabera kugira ngo abantu barenganye barenganurwe ubwo butabera rero nk'uko natangiye mbivuga kugira ngo bitazongera kubaho ukundi ni uko babigizemo uruhare bahanwa kuko ibihugu byacu igihugu cyacu kigendera ku mategeko yewe hariho n'amategeko mpuzamahanga yahanaga n’ibyo byaha cyangwa ibyo byaha kuri uyu munsi wa none ku buryo nayo ashobora kwiyambazwa kugira ngo ubutabera butangwe ubwo butabera rero nk'uko natangiye ku mbivugakare ni uko bugomba kuba butabogamye ari ubutabera kuko nyabwo nk'uko ijambo rivuga mu rurimi rw'ikinyarwanda nyine ngo ubutabera kuko iyo habayeho ubutabera ibintu bigenda neza iyo habayeho kubogama cyangwa kubera ibintu biba byapfuye ku rundi ruhande rero narwo ndavuga nko kubemera imana inganishije ku bijyanye n'icyunamo nk'iyo ahantu hapfuye umuntu cyangwa umuntu yitabye imana mu yandi magambo abantu bajya kumushyingura iyo duherekeje umuntu rero twagiye gushyingura mu by'ukuri ntabwo nabivuze mu ruhande rw'abihaye imana cyangwa rw'abemera imana iyo twagiye gushyingura tuba duherekeje umuvandimwe wacu uko yaba ari kose yaba mubi yaba yari mwiza ubu si umunsi wo kubivuga tuba tumuherekeje mu mitima yacu cyagombye kuturanga cyangwa kiturangaza imbere ni ukumuvugira amasengesho no kumusabira ku mwana kugira ngo tumuherekeze bwa nyuma agende neza kuko tuba tutazongera kumubona kandi ikintu gikomeye ntabwo ari ukuvuga ngo tumusengere kuko ashobora kuba apfuye urutunguranye ntabwo ari ukuvuga ngo tumusengere gusa ahubwo igikomeye kirimo mu guherekeza umuntu ni uko buri wese kuko hari ubwo tujya mu buzima busanzwe tukadamarara buri wese uko agomba no gusubiza umutima impembere agatekereza atese uyu ko agiye ngewe ejo bizagenda gute ni umwanya wo kugira ngo buri wese yigenzure cyangwa se yikontorore avuga ati none n'uyu nange ejo n'ingewe ese aho ndatunganye reka mbisanishe rero n'ibijyanye n'imiyoborere y'igihugu cyacu twabuze abantu b'amoko yose buri tariki ya gatandatu turagenda twakunamira abacu buri tariki ya karindwi tujya kunamira abacu ese isomo dukura aho ngaho ni irihe hashizeze imyaka makumyabiri n'umunani tugenda ku itariki ya karindwi tukajya kunamira abacu isomo twakuyemo muri izo nshuro makumyabiri na zingahe tumaze gukora ni irihe ese twe turiteguye ku buryo tuvuga ngo na rindi kunamira abange ndikubasabira ku mwana ndikubabwaho na nabo basabire ese wowe ejo uvuye mu buzima witeguye neza ko waba witunganije ku buryo y ahagenewe abantu batakoze ibyaha ese niba ufite ibyo byaha warabyicujije cyangwa wasabye abanyarwanda imbabazi ubutabera yo bukora hari abantu bushobora gufata hari nabadashobora gufatwa kandi barakoze ibyaha hari abo bajya bakingira ikibaba mu rwanda turabazi hari n'abashobora guhisha ibimenyetso bitewe n'ububasha bafite ariko se ibyo byarabaye umutima wawe wabyakira uti witeguye gukora iki kugira ngo winjye n'imana ibyo ni byo kizito mihigo yaririmba nibyo kizito yaririmbye mu ndirimbo ye aranabizira ntabwo muri iyo myaka makumyabiri n'umunani mvuga ishize ni kenshi twajyaya tujya gutangiza icyunamo abantu muri icyo gihe turabizi neza ko n'abantu bagiye bahura n'ingwane mu gihugu cy'u rwanda ariko ikibabaje kandi kinakomeye ni uko tuvayo uwo munsi tuvuye kuririra abacu twasubira inyuma tukadukongera twebwe tumaze kubaririra tukongera tukajya kwica abandi basigaye ibyo ndabivuga mbere nko ku ngero nyinshi kuva jenoside yaba mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kane iyo urebye abanyarwanda bamaze gupfa bishwe ari abarashwe ari abajye kwishyirwa nk'aho ngaho navugaga za kibeho ari abajya bishyirwa mu majyaruguru y'igihugu ari abajya kwishyirwa muri congo abiciwe muri za afurika y'epfo n'ahandi uribaza ute ese jenoside yabaye yaba yaradusigiye isomo ki ngiyo aho ruzingiye ku jenoside yabaye kandi ukaba ubabajwe n'uko abantu bapfuye ariko wowe ukaba ukomeza ukica abandi ngi icyi kibazo abanyarwanda dukwiye kwibaza tubuye kwibaza dutese jenoside hari isomo yasigiye abategetsi bacu cyangwa ntaryo niba rihari abanyarwanda bakomeje gupfa barazirike abanyarwanda abanyarwandakazi inshuti z'u rwanda uyu mugoroba turi kuganira ndi umwana wanyu mfite uburenganzira bwo kuvuga ku byiza by'igihugu ariko mfite n'uburenganzira bwo kurenga ibitagenda neza icyo ngambiriye nta politiki nkora icyo ngambiriye ni ukugira ngo nganirize abanyarwanda bakunda ukuri bumve ibibazo byugarije u rwanda turebere hamwe n'uburyo bishobora gukemuka jenoside yakorewe abatutsi natangiye mbivuga rwose turayemera ni benshi tuyemeranwaho tunayemeranywaho na leta y'u rwanda uretse ko hari bimwe na bimwe tutagenda twumvikana aho bitewe n'ubutegetsi buriho n'ibyo bushaka gukingira ikibaba ku wa none ikibazo gihari mu rwanda dufite nuko nyuma y'imyaka makumyabiri n'irindwi makumyabiri n'umunani hari abatutsi batangiye ubwabo gutera hejuru bandika n'ibitabo bajyana mu binyamakuru baravuga bati oya abantu bacu ni abatutsi turabona ubwoko bw'abatutsi ariko abantu bacu ntabwo bishwe n'interambwe bishwe n'inkotanyi icyo ni ikindi kibazo nacyo cyiza kikivangamo mu by'ukuri hari n'abitiranye bakavuga ngo abahutu bishe abatutsi ntabwo ari byo ababivuga barabeshya n'ababivuga mu zabamuganire kure abahutu ntabwo ari abicanyi hari bamwe mu bahutu baba bicanyi bishya abatutsi hari n'abandi bamwe mu batutsi baba bicanyi bishya abahutsi abatutsi bose ntabwo ari abicanyi abahutsi bose ntabwo ari abicanyi hariho abatutsi beza cyane hariho abahutu beza cyane hariho abatutsi babi b'abagome hariho n'abahutu babi b'abagome tugomba rero gusubiza umutima impembero mu by'ukuri tukemera ibyatubayeho tukavaga amateka ukwari tukemera ko dushingiye nko kuri ubu buhamya bwa bamwe mu bantu bacitse ku icumu babaga mu gihugu cy'u rwanda bemeza ko inkotanyi arizo zihishe abantu babo twagiye tubona n'ibindi bigenda bivu cyangwa andi makuru tugenda tubona vuba nk'aho nk'uriya musaza duto tutaremera avuga ati mu ntera hamwe twari twarinjijemo abantu bacu kandi izo ntera hamwe nizo zakoze ishyano. ibyo byose rero ni ibimenyetso by'ibihe bigenda byiza byiyongera ku byo twari dufite ari nayo mpamvu uyu mwanya tuba dufashe hano kugira ngo tuganirize abanyarwanda tubabwire uko tubitekereza n'uko tubyumva iyo usubiye inyuma rero gatoya tukareba kuri jenoside yakorewe abatutsi nge mita ndeba ku bacitse ku icumu rya jenoside abacitse ku icumu rya jenoside mu by'ukuri nabitangiye mbivuga ku bijyanye n'ubutabera ntabwo bashoboye kubona ubutabera nge niko mbyumva ubutabera bwabonetse igice cyane ko bwaje ari n'ubutabera burenganya urundi ruhande rusigaye usanga abacika icumu baratereranywe barajugunywaho uko nkunze kubivugamo igarukaho kenshi kandi sinzareka no kubivuga abacikacumu rero barenganye mu buhe buryo iyo urebye uburyo imanza zaciwe ndashaka kureba agiye ku ruhande rw'abacitse ku icumu abacitse ku icumu basigaye ahantu habiri bari ahantu habiri babasenyeye amazu babasenyeye imitungo yabo bagize imibereho mibi yo kwihisha hari n'abaryaga ibyondo kugira ngo bashire kubaho imvura ibanyagira igira gute uti barabuze aho bishisha aho banyuze ku gasozi bakoma kamwe uwo muntu aba muri ubwo buzima aza kongera kugaruka aza guhanga bushyashya n'ubwo hari amabati bagiye babeshyashya bakaba bahereza ati mugende mwubake ariko mu by'ukuri bahuye n'ibibazo bikomeye ndaza kubigarukaho muri ibyo bibazo uburyo byagiye bimwunga cyangwa se byishe n'ubuzima bwabo navugaga ku bijyanye n'imanza ku isi nta rubanza na rumwe ndavuga nk'izi manza z'inshinjabyaha cyane cyane nta rubanza rubaho rushobora kuburanishwa ngo habure gutangwa indishyi z'akababaro leta yaratangiye ya fpr iravuga ngo ngo abacitse ku icumu ngo bafite ibigega bizajya bibafasha mu manza ntibashyiraho uburyo bagomba guhabwa za enda urubanza rero nk'urunguru byaha umuntu inzu yego bari bakoze ibintu muri gacaca baravuga bati urwego rwa mbere muri serire abantu bagomba kurira ibyo basahuye cyangwa ibyo bangirije nko gusenya ibyo ni byo ariko se noneho umuntu wawe bishye nawe baramufunze bafunze uwo mwishye mbese wowe kuki bataguha indishyi z'akababaro akababaro watewe n'uko waba umuntu wawe tuvuge reka dutange urugero watakaje abana ba batatu bane batanu gusa uyu ari umukecuru abo bana nibo bahingaga abo bana nibo bo bagutahirizaga inkwi zo kugira ngo uteke nibo bari bagutunze leta tuvuge ko yaguhaye n'iyo nzu abo bana iyo mirimo bagombaga gukora izakorwa n'andi ntawe ubutabera rero cyangwa bashyizeho amategeko bagombaga kureba ibyo bakagena ntibarebe inyungu leta igiye gukura muri abo bacikacumu zo kubacuruza ahubwo bakareba uwo mu gacicacumu we azabaho ati niho rero mvuga yuko urubanza rutari mu idirishya ntabwo ari urubanza nta nubwo ntabwo ari urubanza ruramutse rutagiyemo indishyi z'akababaro kugira ngo wishyurwe ibyo wabuze ntabwo ari urubanza kandi izo ndishyi nshyizakabaro zagomba gutangwa n'andi mu mategeko iruzo ndishyi z'akababaro genocide barwa kuri leta bago abaturage bo bari bishyuye byabo byo bangirije ariko leta yagomba guhereza indisi zakababaro abaturage bahuye nako ka aho rero rwose nungere nungerengetikamire cyane abatutsi bacitse ku icumu ingoma ya fpr yarabarenganyije mu gushyiraho imanza zibogamye ntibahawa indishyi kugira ngo zishobore kubafasha mu buzima busanzwe ikindi ni ubukene bukabije kugeza kuri ubumunsi wa none burangwa ku bantu bacitse ku icumu ingero ni nyinshi turazifite ntabwo ntirwa nzisubiramo hari naho njyamo ni ku bitangazamakuru by'u rwanda byanditse byerekana amazu umuntu wacitse ku icumu inzu yamusenyukiyeho biteye agahinda birababaje ubwoko bwari bugiye kuzimizwa noneho washoboye gusigara aba ku gasozi inzu yarasenyutse ntabwo ari byo rwose ntabwo ari byo ibyo ni ibyo kwamagana abanyarwanda tugomba kubyamaganira kure icya gatatu ni uko iyo urebye n'abandi bakeya bacitse ku icumu nabo babageze kure babica ukavuga ese ko aba bantu bashoboye wenda gucika ku icumu rya jenoside ubu bwicanye ubundi buri kubakorerwaho buzitwa gute ese tuzabyita ya jenoside igikomeza ese tuzabyita indi jenoside nshya ese abanyarwanda tuzahora muri jenoside abantu bacitse ku icumu bagombye gushyirwaho amategeko yo kubarengera kugira ngo bashere kwisana bongere bongere kwaguka ba umuryango mukuru munini ariko aho kugira ngo bigende gutyo ahubwo barabagabanya ingero ni nyinshi bavandimwe ndimwe muzihurira iki kiganiro ntimuzagire ngo ni ukubogama cyangwa ngo ni gushaka kugerekaho leta y'u rwanda amakosa ntabwo ari byo ingero ndazifite ubushize ari bari uba bigeze basohora bamwe mu bacitse ku icumu harimo abantu mirongo bamaze kwicwa bacitse ku icumu kandi bishwe n'ubutegetsi buriho ikibazo gikomeye abanyarwanda tugomba guhagurukira hari ikindi ro kijyanye nibyo uretse kwicwa eyo kwitwa barahunga iyo urebye FPL maze gufata ubutegetsi dufite imibare y'abantu benshi e kuvuga baje bturuka hanze kuko u bcise kuicumumuugu beya mirongo cyenda na kane itasia maueite babaga mu murwanda abo bandi rero abandi ni abantu bahungutse ariko ntibacitse ku icumu niko tubizi abo bantu rero byabaye mu rwanda nka bya bindi ngo sohoka ninjire abacitse ku icumu benshi bamaze guhunga bajya hanze y'igihugu ubu nabo bavugira hanze kuko nta burenganzira bafite ku gihugu cyabo abenshi bakaba baranahunze bagiye no kwicwa bagiye kwicwa bagira amahirwe Imana imanikabatabara bakagera hanze y'igihugu aho bagiye gushaka umutekano namwe rero Banyarwanda abanyarwandakazi mu nyumvire umuntu warokotse jenoside yakorewe abatutsi akabara aho ngaho mu gihugu arishwe cyangwa se utishwe na we arahunzagiye mu gihugu hanyuma rero bwacya fpr ikavuga ngo yaje ngo ije guhagarika jenoside nohise nimba waranga ije guhagarika jenoside koko mu by'ukuri tubizanye ukuri iyo jenoside ukaba warayihagaritse abasigaye wabashyize hehe nk’ubu uyu munsi wa none ibanije ikabaza fpr ati abatutsi bacitse kuri jenoside nashoye kurengera bakaba mukabasanga mu gihugu bari hehe nka kwa kundi imana yabajije gahiniti iti muri muntu wa wa babeli ari hehe basobanura gute bo turi ibi tuvuga ariko twemera n'imana nge niyo imana njyishyira hejuru ya byose ko yankoreye ibikomeye kandi buri wese ndabizi abantu bose benshi twemera imana niyo mpamvu ntaringarutse cyane cyane kuri cyo kuvuga ngo abacitse ku icumu bari hehe fpr bari hehe ubashyizehe bo mu gukomeza rero ni uko ikimaze kugaragara ni uko bimaze gufata indi ntera nyuma y'imyaka makumyabiri n'umunani nk'uko babivugaga bamwe mu bacitse ku icumu bageze hanze y'igihugu aho babona umutekano bashoboye kwishyira hamwe mu rwanda hari ishyirahamwe ryitwa ibuka ryo kurengera ngo inyungu abacitse ku icumu kandi nta nazo bose imbivugango ni ijana ku ijana wenda bashobora kuzirengera agace gato ariko abenshi babayeho mu bukene aba rero bari hanze bashoboye gucika ku nkota ya fpr bashoboye gushyiraho n'ishyirahamwe ryabo ryo kurengera abacitse ku icumu ryitwa igicumbi byerekane rero yuko abacitse ku icumu aba fpr yiyitirira yuko yajije kurengera atari byo uko nabo bameneshejwe baragenda tukiri aho ngaho rero navuga nko kuba abacitse ku icumu bya jenoside yakorewe abatutsi akenshi usanga bagaragarwaho n'indwara zidasobanutse ubushize hari raporo yatanzwe n'ikigo cya leta mu rwanda yerekanaga yuko abanyarwanda benshi barwaye indwara zo mu mutwe icyo gihe bavugaga makumyabiri ku ijana iyo icyo cyegeranyo ndumva twara gikozwe n'ikiganiro kuri radiyo urumuri dushobora gusesengura ibijyanye n'iyo raporo twerekana n'icyo ishaka kuvuga ariko nyisanishije n'ikiganiro cy'umunsi wa none aho ndi kuvuga ku bacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi muri icyo cyegeranyo bavugaga ko umubare munini w'abacitse ku icumu bafite indwara zo mu mutwe izo ndwara zo mu mutwe rero ntabwo nizi ikiganga ariko n'undi uwo ari we wese wabibwira cyane cyane yashingiwe ku bisobanuro maze gutanga no ku ntego z'iki kiganiro bigaragara yuko abacitse ku icumu bafite ibibazo byinshi byabahezemo badashobora kwikuramo navugaga harimo nk'abo bafite bene wabo bica harimo bene bafite bene bahunga igihugu bityo kubera ibyo bibazo bikabatera no kugira ibibazo byo mu mutwe aha rero naboneraho umwanya rwose ndabivuga mbikuye ku mutima natangiye mbivuga kare ntabwo ari politiki ndi gukora nta n'ubwo nkora politiki ni uburenganzira bwanjye niyo mahitamo yanjye rwose nasaba niba hari abo bumva iki kiganiro cyangwa abazagikurikira bo muri leta y'u rwanda nkunze kumva uriya minisitiri bizimana jean damascene niwe ukunze kuvuga wayiyobora agasenerije rwose

ni politiki nziza yo kureka kuba ibisahiranda aho kugira ngo barebe abaturage ahubwo bakareba mu mifuka yabo kugura amasaha ahenze ukuvaumutuyuzisaha yibihumbi magana by'amadolari umuntu yaguze imodoka atagira nakazi umuntu yaguze imodoka y'ibihumbi magana by'amadolari ntakazi agira kazwi nta mushahara agira n'umwe muri bani ugiye ugakurikirana kumabanki ugasanga nta mushahara afite nta kazi akora uko ibaza uteza ayo mafaranga yaguze iyo sa cyangwa yaguze iyo modoka yakwiyehe umuntu ugasanga ahembwa amafaranga kimwe n'ayabandi ngo agire indege imwe cyangwa ebyiri izo ndege baziguze amafaranga wakuye he ugasanga umuntu ngo yubatse ngo amashato yaguze iyo za califoromyi n'ahandi yamaze gutungwa n'ibyamamare na perezida w'amerika atabona iyo nzu we amafaranga wakuye he mu gukomeza rero mu karengane k'abacitse ku icumu nshatse kongera kugarukaho nuko mu by'ukuri iyo urebye n'uburyo abacitse ku icumu bafashwe mu gihugu mu bijyanye n'ubuzima bwite rusange busanzwe bw'abanyarwanda yaba ari nabo bize usanga nabyo bigiteye isoni mu butegetsi bw'u rwanda bajyaga banenga cyangwa abantu bakunze kunenga politiki habyarimana yo kuringaniza ariko nanjye sinyemera ariko hari uruhande rumwe bigaragara yuko habaga hari nk'abantu bapfukiranwe bashoboraga nibura kubona n'ubaserukira bakagera ahagaragara ndashaka kuvuga iki rero mu butegetsi bw'igihugu n'ubwo nakunze kugaruka kenshi mu biganiro byange vuga ngo ko bwihariwe n'ubwoko bumwe ubwo bwoko bumwe bw'abatutsi nabwo bubwihariye nta gacaca barimo ndagiraga ngo bazi gusesengura cyangwa tuzabishaka tubihagarukane tubibereke mu kiganiro cy'ubutaha ndagira ngo mbabwire ko urebye nko mu buyobozi bukuru bw'igihugu cyangwa mu buyobozi bukuru bw'ingabo cyangwa mu nzego nkuru zifatirwamo ibyemezo sinzi niba hari abacikacumu babamo wakwibaza ute ese ko nuko bahawe umwanya bakajya kwiga abacikacu ko barihiriwe amashuri bamwe bakiga nta bumenyi bafite ku buryo batashobora kuyobora ingabo cyangwa kwinjira mu gisirikare nta bumenyi bafite ku buryo batashobora kujya mu bayobozi bakuru b'igihugu ibyo nibyo kwibazwaho ndagira ngo hari n'igihe mu myaka y'ibihumbi bibiri bibiri na rimwe niba nibuka neza hari nk'ikintu cyitwa ibuka y'icyangugu

mu nzego z'ubutegetsi cyangwa kugira ahandi bakandira cyangwa bakomanga ibyo rero mu by'ukuri byerekana yuko ibyo fpr ibeshya abanyarwanda ntabwo yajije kurengera bacikacumu ahubwo yajije kurengera inyungu zabo inyungu z'agatsiko inyungu z'agatsiko z'agatsiko gashaka kujyaho kagwizeho imifuka yabo n'imiryango yabo nayo ndi kuvuga ku bijyanye na jenoside yakorewe abatutsi reka tuvuge kuri jenoside yakorewe Abahutu natangiye mbivuga, imyaka cumi mirong rashize umuryango wibuka bose uvuga bamwe bati bari abantu ni bitekerezo abandi bati ntacyo bazageraho uyu munsi wa none uh, aho duhagaze muri bibiri abantu bamaze kubyumva bamaze kubona ukuri na ziriya za mapping ripoti zaje yavuga ku bya kongo no mu rwanda yaje umuryango wibuka bose waratangiye urugamba nk'uko urugamba rukomeye yakoraga ibuka bose kuko ari ukuvuga ko abantu bose bagomba kwibuka ababo kwibuka bose nta vangura ribayeho uyu munsi wa none twateye intambwe nziza nabivuze kare twateye intambwe nziza abantu bamaze kubyumva amashyaka ya politiki amashyirahamwe atandukanye n'abantu ku giti cyabo hari inyandiko nyinshi tujya tubona nko mu muryango ibuka bwose regera bose yaba iziva mu rwanda no mu bindi bihugu zivuga ziti rwose turabashyigikiye turi hamwe amashyaka bati rwose natwe tugiye kubyize muri gahunda yacu koko abantu bababaye kimwe nta kuvangura abantu bapfuye abantu bose bagomba guhabwa uburenganzira bwo kugira ngo bibuke ababo ndavuga abari mu gihugu cy'u rwanda kuko kwibuka uwawe byo ntabwo ugomba kujya kubisaba leta ndavuga abari mu rwanda bitewe n'uko igihugu kiyoboye bo ubwo rero nk'uko nabivugaga ndarimaze kuvuga kuri jenoside yakorewe abatutsi reka mvuga kuri jenoside yakorewe abahutu abahutu ni kenshi muri buka bose twamye tuvuga ko habayeho jenoside yakorewe abahutu tugize amahirwe hakaba hari n'amaraporo atandukanye y'imiryango mpuzamahanga ndavuga ni na raporo za loni ariho hariya hirya yitwa mopingi ripoti byaje bishimangira ibyo ibuka bose rengera bose yavugaga aha rero nabigarutseho na kare mvuga nti mu by'ukuri tariki ya gatandatu baba umwanya wo kugira ngo abantu bajye hamwe bibuke ababo kuko ku itariki ya karindwi fpr ifata dushyize mu gaciro n'uburyo bwo kuyobya amateka no kuyobya abanyarwanda ibibazo u rwanda rufite ntabwo byatangiye ku itariki zirindwi ibibazo u rwanda rufite byatangiye ku itariki ya gatandatu kuri uwo munsi ku itariki ya gatandatu mu gitondo abanyarwanda barabyutse bajya guhinga abandi bajya mu mirimo yabo bajya mu kazi baratanga ni mugoroba bararya bajya kuryama ishyano ryabaye ku mugoroba ubwo bahanuraga indege ya perezida wuvenali habyarimana nabo bari bari kumwe fpr rero muri bwa buryo bwo kujijisha abanyarwanda bakora ku buryo bavuga ko amahano yabaye mu rwanda yatangiye ku itariki zirindwi oru ntabwo ari byo amahantu yabaye mu rwanda yatangiye ku itariki esheshatu kubera impamvu zikurikiro ibibazo byose byakurikiye byabaye byabaye ariko ari uko indege yamaze kugwa ari uko abapfa bamaze gupfa hari naho bajya barenga umupaka ndavuga abantu bo muri bakabeshya bakavuga ngo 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 yakoze genocide ese enoside esemanayakoze genocide mbere y'uko apfa cyangwa genocide ze, uh, gupfa icyo ni ikibazo cyasubizwa n'umwana uwo ari we wese ntabwo rero abantu bagomba guhora bafunze amaso cyangwa guhora bashukwa kera wenda abantu baburaga uburyo batanga ibitekerezo byabo wajya kuri radiyo runaka wabasaba wababwira igitekerezo ushaka gutanga rimwe na rimwe ntiba kwa kubera mu ya kigali bashyiraga iterabwoba ku maradiyo n'ibindi ubu rero noneho abantu babonye urubuga rwa yutube rwiza kuvuga ibitekerezo simvuga ibitekerezo bibiiye ko abantu batanga ibitekerezo byiza byubaka kandi nzi neza ndashidikanya yuko leta yafpr yamaze gushyiraho abantu no, babagarariye kuri za social media kuri bya youtube andi matumanaho birwo babaterurira ibitekerezo ngo babone ibyo bakoresha cyangwa se babone ibyo bashyira muri gahunda zabo uretse ko hari byo birengagiza nkana ariko nzi ko hari n'ibyo bajya bafata uyu munsi rero niko navugaga abantu noneho bafite aho bagomba kuvugira ibyo bitekerezo nta nkomyi banisanzuye niyo mpamvu ushimira cyane n'abantu bashinze uru rubuga rwa yutube tukiri rero kuri iri tariki ya gatandatu navugaga byaba bibabaje kandi biteye agahinda nk'umuntu wabaye umukuru w'igihugu akaba adashobora kwibukwa mu gihugu yayoboye imyaka makumyabiri n'umwe ni kimwe nuko hagira uhaguruka nk'umunsi wa none nondo uretseko ngisi sinabivuga ariko hari ababivuga bakavuga ngo kagame nazaba atakiri perezida ntabwo azibukwa njye ntabwo ntabyemera njye ntabwo yanazibukwa tuzajya tumwibukira ku byiza cyangwa ku bibi yakoze ariko azibukwe naho kuvuga ngo ntabwo azibuka ntabwo byaba ari byo ngarukinyuma rero mvuge ko mu by'ukuri kwirengagiza itariki ya gatandatu y'igikorwa cy'iterabwoba cyabaye mu gihugu cy'u rwanda kigakurikijwe n'amahano ibyo ni ukujijisha abanyarwanda no guhisha ukuri kumara imyaka 28 abantu bakoze genocide urukiko rufunga imirimo yabyo yarwo abakurikiranwe barahirwabukware ku isi yose barafashwe nabari basigaye ndumva ba. abagisigaye cyane bagishakishwa bagishakishwa bari abagisigaik kubashaka kugeza ku ko uu munsi wanone hakorwa nkete no n'ubutegetsi bw'u rwanda buvuga ko indege indeghabanu

be na kaga amayobora igihugu ni umuntu ukomeye ntabwo twamwibagirwa mu bibi cyangwa mu byiza yakoze ariko ntabwo twafata umukuru w'igihugu ngo tuvuge ngo ntazibukwa oya niyo mpamvu rero abantu baharanira ukuri twishyize hamwe ni benshi baravuga bati tariki ya gatandatu hari imiryango yibagiranye hari abavandimwe hari inshuti hari abantu bacu baguye mu bitero byabayeho uwo munsi mu gitero cy'iterabwoba cy'abayeho umunsi nabo bagomba guhabwa umwanya tukibukira abanyarwanda hamwe nta vangura ngira ibyo duharanira ngira ibyo twifuriza abanyarwanda ngira aho ngaho rero nko ku bwicanyi cya jenoside yakorewe abahutu hari bamwe mu mashyaka nabivuze ngo bagiye bagaragaza uburyo abantu bapfuye n'ababishe ni byiza n'intambwe nziza ariko natwe tukaba tuzi ko hari abantu baguye za byumba za gisenyi za kibeho za gakurazo muri kongo ariko kugeza ubu ikibazo dufite ni uko abantu bari mu gihugu twe nta ntabwo twarayiteyeyo kugira ngo dushobore kwibuka abantu bari mu gihugu ntabwo bemerewe kwibuka abantu babo turagira ngo nigeze numva na perezida avuga ko baravuga ko tubapfuye turagira ngo mu by'ukuri dushishikarize abategetsi b'u rwanda dushishikarize abanyarwanda muri rusange kugira ngo barandure uburenganzira bwabo bani uburenganzira bwabo nta buryo abanyarwanda bashobora kuzabana nta buryo abanyarwanda bashobora kuziyunga nta kuri kuriho ntabwo ushobora kwiyunga utarutse utsimva y’umuntu itavugwa ntabwo ushobora kwiyunga n'umuntu bataburiye amagufa bavuga ngo n'imuyareke nawe umuhe utuye ntabwo bizashoboka nta bwiyunge bwashoboka uzabana n'abaturage ubabeshya bakubeshya ko bagukunda nawe ukababeshya ko ubayobora ariko mu by'ukuri icyo ukoresha ari igituku imyaka makumyabiri n'umunani ishize fpr iyobora igihugu njya numva baririmba bitaka bitakuma bagera gute iyo abaturage baza kuba biyumvamo ubutegetsi ni kimwe ngejeje gutanga ikimenyetso kimwe gukunda ubutegetsi kw'abaturage bigaragarira mu gihe cyo guhitamo abayobozi babayobora niho hambere ngewe nirebera niba fpr iziko ikundwa n'abaturage perezida kagame aba yiyamamaje undi uriho ari nko kuzuza umurongo n'imbizi ikundwa n'abaturage izareke ntihagire umuntu ujya guhagarara mu cyumba cy'itora igihe perezida kagame yiyamamaje nashaka aziyamamaze wenyine ntihagire umuntu uhagarara mu cyumba cy'itora none niba ubutegetsi bukundwa n'abaturage umuntu ajya guhagarara mu cyumba cy'itora ngo arebe uko abantu batora gute nikiya bari gushakamo icyo ni ikintu nabo barabizi bazi yuko bayoboye nabi bazi ko n'ayo matora yabaye bagomba gukoresha ingufu ikindi cya kabiri uretse abaturage nimba uyoboye neza mu gihe cyo guhitamo umukandida wa fpr umukandida wa efuperi itanga ku mwanya w'umukuru w'igihugu bazareke gushyiraho iterabwoba bareke no gushyiraho ikintu kiri Bon, ni iterabwobaegukita intimidation mu gifaransa nibyo byose kimwe bazareke gushyiraho abantu igitugu n'iterabwoba bahereze uh, biro politiki y'ishyaka rya fpr kwihitiramo kandida rishatse giye abanyarwanda nihitamo kagame habayemo demokarasi bakanabitangaza haba, banyiubwite icyo tuzamenya uko FPL ikunzwe n'abayoboke bayo muryango wa eh ndumva twaganiriye ku bintu byinshi nduba twaganiriye ku bintu byinshi kuri uyu mugoroba abanyarwanda inshuti z'u rwanda nagiraga ngo mu gusoza ntongere ngaruke ku kintu cyitwa ukuri muri biriya aho haranditse ngo ukuri niko kuzaba batura ariko rero ukuri mu rwanda rwacu ni ko kuzaduhereza kubaho ntitugize anyukuri nibyo bizaduhaho kwiyunga tukabana mu mahoro no mu mudendezo ukuri mvuga nabitangiye mbivuga ku ntangiriro nuko uko iki gihe cy'icyunamo cyangwa igihe cyo kwibuka bacu wagomye no kuba umwanya wo kugira ngo tuganire tuvuge tuti ibi byabaye byatewe n'iki ibi byabaye byakozwe na bande twizanye ukuri tuvuge duti umuntu waguye abantu bishwa habishwe n'ande ubu muntu hagaragare ese abo bantu babonye ubutabera abo bantu nabo babona ubutabera hari abatutsi bakirira kugeza ku uyu munsi wa none bavuga bati abantu bacurishwe n'abantu bo muri efuperi ariko ntibigeze baburanishwa barahari ingero turazifite nyinshi hari abatutsi bakicwa kugeza kuri uyu munsi wa none mbere ku batutsi wenda kubera impamvu mbahereyeho ni uko itegeko ryamaze kwemezwa ry'uko jenoside yakorewe abatutsi ibyo ntacyo nahinduraho niyo mpamvu ari wo niba yaramaze kwemezwa agashyirwaho n'ubutabera bwo kuburanisha abagize uruhare muri ibyo bikorwa ni ukuvuga yuko n'ibi bikurikiye byagombye kujya ahagaragara none se umututsi wiciwe n’umuhutu akaburanishwa uwo mututsi wundi nawe akicirwa n'ingabo tuvuge uwa mbere umututsi wishyuwe n'interahamwe yaraburanishijwe iyo nterahamwe irahanwa none umututsi wiciwe ni ingabo ya fpr we kubera iki wowe wo muri fpr ataburanishwa ikibura ni iki reka tujye ku rundi ruhande ku rwego rw’abahutu abantu benshi bararira hari abantu bataye ababo muri congo batazi mu cyayi za yire batazi niba barapfuye niba byaragenze gute hari abo bagiye bambwiye ko hari ubuhamya bw'abantu benshi turabufite hari abo bashyikaga akabona umuntu byanze inkotanyi zikabarasa amabombe. hamwe nabonaga akaguru cyangwa akenda yari yambaye ibindi bo bari barashize ntupfe kuba wabimenya abo bantu barababaye bafite agahinda hari abantu bishe biciwe mu gihugu cy'u rwanda hari ikintu leta ijya yirengagiza tuvuge nk'abantu bapfuye ari benshi cyane niba ari abantu b'ikibigo kandi hari n'abantu ba roni fpr itekereza ko bari abantu bapfuye batari abantu ese imirambo yabo y'abo bantu bishwe ba nyiri ubwitebo barahari na babo bapfuye barabazi imirambo yishwe y'abo bantu yashyinguwe ese nimba yanashyinguwe kucy'abo bantu bo nimba itarashyinguwe bantu badahabwa uburenganzira bwo gushyingura abantu babo kimwe n'uko n'abandi bashinguwe ku rwego rwatotse ese nimba batarashyinguwe bahabwa bantu uburenganzira b'ubushyingura babo ese kucy'ibo batagomba guhabwa uburenganzira bwo kugira ngo bunamire ababo buri mwaka kimwe n'uko n'abandi bunamira ababo iyi tariki ntigera we na bahawe na leta cyangwa se babikore muri rusange abantu bajyeyo bajye kunamira abantu babo bazize umwicanyi. ntabwo bisaba kuba ari miliyoni nk'uko bajya bavuga ngo miliyoni biratoshije niba bantu icumi kandi kibeho hapfuye abantu benshi cyane amaraporo atandukanye arabigaragaza icyo rero ni cyo kintu ni kwa kuri nayo ndi kugarukaho nicyo kintu dukeneye mu rwanda kugeza ubu hashyize imyaka nabwo ntabwo n'urundi urugero makumyabiri n'umunani hari abasengeri bapfuye bajugunywa mu byobo aho ngaho leta yaracecetse ndabona inakiriziya yagaturika nayo mu intare mushya uvuga ko na FPR nta n'ubwicanyi ngo yakoze ariko mu yandi magambo nkibaza nese mwokagira imana amwe aba avuga ngo bo muri kino gihe tuzaberekezaho umuvugabutumwa ubushize yarahagurutse ajya mu cyiko ati rusesabagina n'ingiramuzanye uwo nguwo yarasenge wasigwa amavuta yo yo kuyobora abandi ngo mu bijyanye n'ubuzima bwa roho ngaba avuga ngo dufite undi nawe arahagurutse ati kongo nta fpr nta bantu yishi ese niba nta bantu yishi moko agira imana mo igakura z'abantu baryamye bishwe nande ngaho tugeze kuri uyu munsi wa none icyo navugaga rero ngewe ni uko abanyarwanda igihe kigeze kugira ngo tubwizanye ukuri dukomeze twubake amateka yacu ubwo kuri rero tuzakubaka gute mu minsi yashize hari ikinyoma gikunze gutangwa na leta y'u rwanda tugomba kubikurikiranira hafi twagize n'amahirwe dufite abantu bava mu mpande zose zitandukanye ku buryo ibyo n'itumanaho ryaroroshye ku buryo tumenya ibintu bivuye mu gihugu hose ubushize hari nka komisiyo iriho asenerije hari raporo yakoze yandika ngo ku bwicanyi bwabaye mu cyahoze ari Perefegitura ya cyangugu bandika ni ubushakashatsi bakoze baba bari no kwirira amafaranga nabyo tubimenye baragenda babeshya abanyarwanda muri iyo raporo abantu b'abanyacyangugu baje kwishyira hamwe bari hanze y'igihugu bafatikanije n'abandi bari mu gihugu nta banga ririmo bishyize hamwe bavuguruza iyo raporo kandi yageze no kubo igenewe ubushize numvise ikiganiro dr bizimana jean damascene yatanze avuga ngo iyo raporo yabyitiriye uwitwa rutihunzateobare kandi nawe yari ari babikoze ariko ntabwo aribo agomba kubyitirira yabisubije nk’umunyapolitiki ishaka kubeshya yerekana ko ababikoze nta ngufu bafite ko byakozwe n'umuntu umwe ariko byakozwe n'abantu b'abanyacyangugu biba byanditse no ku gitabo iyo raporo rero babeshyaga uburyo ngo abafaransa ngo bijanditse mu bintu ngo bijyanye nu ubwicanyi ngo no gufata abagore ku ngufu kandi mu by'ukuri abo babyanditse ibimenyetso bagiye bashingiraho byari byo kubeshya mbiwe tumenyereye muri raporo za fpr habaye rero uko abantu bajya hamwe bakora amatsinda mu gihugu hanze basohora igitabo icyo gitabo ngira nashoboye no kukigura ndagifite ntagerageho ncyereke na buri wese uzakibona azakigure rwose ngiki igitabo cyanditse ngo kinyaga cyangwa ngo twanze gutoberwa amateka iki gitabo rero gisobanura neza amateka y'ibyabaye muri cyangwa guhaba mbere ya jenoside muri jenoside no mu butegetsi bw'inkotanyi ibyo rero bavugaga mu by'ukuri na minisitire jean damascene yavuze ko ari iby'uko bavuze ukuri hari biri kuri yutube uwabishaka yabibona yavuze ko ibyanditse muri ibyo bitabo muri icyo gitabo ngo ari byiza harimo n'ukuri ngo ari ku kibazo ngo babyanditse iyo babyitiriye uwo utihanze ngo uyagombye kuza mu gihugu ngo agafashe ngo abandi kubaka igihugu bakibagiza icyamujyanye wenda yavugaga ibimuguye ibihuguye ku murongo kubera kiri ku ntebe azicara ku gatebe ibyo ngibyo ntazabivuga ibyo rero nari mbivuze mu by'ukuri ngira ngo shishikarize n'abandi bose hari ikintu cyiza nari nabonye no muri gitangira inkivuga nayo nabonye muri iriya shyaka yitwa ishakwe kwa ba tewojene rudasingwa bose bashoboye kwerekana ubwicanyi bwakozwe mu rwanda berekana aho bwabereye n'igihe berekana n'ababigizemo uruhare ku buryo ari ibintu byiza n'i liste barazifite banavuze ari nabonye nabonyeeje bavuga ko bagikomeza gukora andi mariste ni ibintu byiza byo kwishimirwa nk'uko umuntu abuze mbivuga kare baramutse bashyize ibimenyetso byose n'ababikoze ibyo biroroha kubibika ni byiza ntabwo ari bibi naho ko uvuga tuvuga ngo ibi byarabaye ntaho byanditse nta kimenyetso ni n'ibibazo ariko ni ikintu cyiza cyo kwishimira hari ikindi kindi kintu cyiza nakwishimira ariko kuri ibyo byarorotse inyuma gato yo ku byo bavuze muri rege ishakwe ni kuri jenoside yakorewe abahutu kuko bemeje ko habayeho jenoside yakorewe abahutu bashyiraho nyine n'abo bantu bayikoze nababishe n'uburyo byakozwe bavuze ko hari n'intambwe bagitera ni ibintu byo kwishimira hari abandi bantu nabwo nasoza nshimira bari gufasha abanyarwanda mu kugaragaza ukuri ndavuga nka guverinoma y'u rwanda ikora mu buhungiro nabivuze kare iyobowe na nayimana tomasi hari gahunda bashyizeho yo gukora urwibutso ruzaba rukoze n'abonye n'umushinga muremure ni onilayini icyo kintu rero ni ikintu cyiza nacyo gishobora gufasha abantu hari n'abanumvishe basa naho batabyumva neza ntabwo na tumwe kubisansibiriza nanjye nabibonye gutyo ariko kutabyumva nagiraga ngo ingirire amabantu abantu batangira gukorera aya manama kuri zumu batangira gukoresha za sosho leta ya kigali yajyaga ivuga ngo ngo ni ya mashyaka ngo yo kuri yutube ahandi ngo n'ibyo n'ibyo kuri yutube uyu munsi wa none izi ni ingaruka za korona aho korona itangiriye niho hizwe uburyo bwo kugira ngo abantu bajye bahura baganire bari kure bitabaye ngombwa covid plus cyangwa ngo babahuguruke ngo bagende bave mu ngo zabo bibatware n'igihe kirekire uba uri ku isi hose urabikora ni ikoranabuhanga aho ikoranabuhanga rero rigeze muri kino gihe bivuga yuko abantu ikintu cyose gishobora gukorwa kuri bo gusa gushyize muri komantere nabonaga hari umuntu bamwe za ntore zashyizwe ku mbuga nkoranyambaga ivuga ngo urwo rubuga ngo ngiyo site ngo fpr zaisenya igisubizo namuhaye naramubweye ntibintu ese fpr ishinzwe gusenya inzibutso ese abantu bafunze mu rwanda bazira yuko bagerageje ngo bavuga ngo bateye amagiriyare ku nzibutso cyangwa bahateye amabuye cyangwa bagize ati batasenye babakatiye imyaka ingahe mwese fpr yo kuki n'imbi byajya gusenya urwibutso rw'abantu rushinguye rushinguyemo amoko yose rwibutso ruinguyemo ariko mbyumva bo murakoze rero banyarwanda banyarwandakazi inshuti z'u rwanda namwe inshuti za radiyo tuvasa ijwi rya fondasio ibuka bose rengera bose mwakoze cyane kubana na nane muri akakanya abumvisha ikiganiro abazacyumva turi kumwe turi abana b'u rwanda dukunda u Rwanda kandi turushakira ibyiza ndasoza mvuga nti ukuri ukuri nidushyire imbere ukuri tuzagera kuri byose dufite oporutinite dufite amahirwe mu rurimi rw'ikinyarwanda yuko kumenya ukuri ku byabaye mu rwanda byoroshye dufite abantu bahoze mu butegetsi bw’u rwanda mu rwego rukuru rw'igihugu dufite abahoze mu nzego z'ingabo bakuru tuba hanze ahangaha hari abajenerari nk'abangahe abo bantu dufite ababaye mu nzego z'iperereza dufite ababaye mu nzego zose zitandukanye z'igihugu ba minisitiri abo bose turamutse dutahirije umugozi umwe tukumva ibintu kimwe rwose ntacyo tutageraho ibyo dushaka byose abanyarwanda batsikamiwe none bahaguruka bakishima kandi umunyarwanda agahabwa uburenganzira bwiwe nk'umwenegihugu murakoze rero ndabashimiye ukuri kuzatsinda imana i bane namwe aho hantu ni hema bagenzi mwe hataba abagome ni haburungumu ntiyamaze imwe ntihabe mishyari ntumvise ku isi muyizenguruka muturangire rwose tugire ihohoterwa